indege igiye kwaka nukuvuga ngo ndabihera he ku munsi w'ejo nge nari kumwe nawe dushoje ikiganiro iminota twari twanzuye tuvuga ngo tujyanye ahantu nk'umuriro sinzi ukuntu wambwiye uti hajye turabonana nge ngiye muri operasiyo harya twatandukanye era kuri Airtel uzi ko ari kuri Airtel ubwo ni ahantu kuri Airtel nibyo urumva bambwira uti jyayo turavugana ubu ugiye ku biro bya Reyo niho wahereye Masudi byari byifashe gute twinjiye muri operasiyo Masudi ubundi Masudi kugira ngo nze gufata umwanzuro wo gufata moto ejo turi kumwe Masudi turi muri studio hano saa 6:50 nibwo yarasesekaye mu biro bya equipe ya Rayon Sport urabyibuka ko Kazungu yavuze ko Rayon Sport Masudi Juma aryamye hano Nyarutarama kwa Muvunyi amakuru yarahari Masudi amaze kugera mu Rwanda ari mu kato ubundi nakubwiye inshuti ze magara bamwe mu nshuti ze bahamagawe n'umuntu n'abantu bimusanze kwa Trump bababwira ko Masudi Juma biteguye kumuha 1,500,000 y'umushahara ariko Masudi urumva yabyemera urumva bamuha yose ku kibazo cy'amafaranga 1,500,000 Masudi yabasha muri Reyo agahindukira akajya muri Musanze kintu gushoboka hanyuma ari polisi baravuga bati Masudi nawe ubwe yababaze nabi ari ikipe zikomeye instalation ya 5,000,000 Kazu wabyuje ukuntu bashaka bafite icyo biti pinda ry'ifaranga Masudi Juma urumva ko yari ari mu kato hari abantu b'inshuti zavuganaga nabo ariko akazi kose agakorera kuri telefone warababwira ati ngewe Masudi Juma ngewe navuganye na equipe ya Rayon Sport niyo yanyoreje kila kitu Rayon Sport nibyanga nibwo nshaka kuvugana namwe ndetse Masudi Juma aza kubaza bamwe mu nshuti ze cyangwa se bamwe mu bantu bagendanira Rayon Sport ihagaze gute ifite abahe bakinnyi ese hari abakinnyi basigaye ku isoko umwe mu bantu bo muri komite zahoze muri Rayon Sport w'inshuti ya Masudi aramubwira ngo Rayon Sport ifite ikibazo cy'abakinnyi kubera ko bashize ku isoko ese hari abakinnyi uzongeramo bi Burundi Masudi Juma aravuga ati Burundi mvuye nta mukinnyi muzimuriyo wo kuza gukina muri Rayon bikajyana wamubisha ukuntu agera kuri kwinshi muri sezo barayungurura uyu munsi umuntu akubeshye ngo Burundi yari umukinnyi ukomeye yabakubeshye keretse umurundi ukina hanze y'Uburundi nkaho ndi bavuga uri muri Leopard uvuye muri Tunisia ibintu nk'ibi turakomeje Masudi ati nta mukinnyi n'umwe uri Burundi uri kuri standard yo kuza muri Rayon Sport agatanga raha cyangwa se ibyishimo ku bafana ba Murera cyangwa se ba Gikundiro Masudi aravuga ati mbona ni kazi ngumu urumva ubwo yatangiye kugira imitima ingahe arimo aratekereza kabiri 1,500,000 za installation za Musanze umuntu bita Masudi Juma yari afite deal yo kujya mu gihugu cya Tanzania hari umuntu ngo amushakiraga ikipe mu gihugu cya Tanzania Masudi ubwo ni muri za KMC wenda hafonga ntago nibuka ikipe ntabwo nyizi neza kuko ikipe ntabwo ariko si Yanga si Simba oya na makipe ari aho ngari middle class Masudi Juma abwira abantu b'imusanze arababwira ngo muri Rayon Sport nibyanga ngenda ahita mfata gahunda yo kuba naziwanya ubwo abantu muri Rayon Sport ibyo bivuga aryamye kwa Muvunyi n'umuntu en fait yabibwiraga umwe mu bantu b'inshuti ze cyane bo hafi cyane baganira bisanzwe urumva nagize amahirwe anyereka message ndeba kila kitu Masudi Juma abareyo ejo mu gitondo nibwo yagombaga kuva mu kato nko mu masaa 5 sangaye gutyo Masudi Juma turi muri studio hano twebwe yarageze kuri office za equipe ya Rayon Sport ibaze ko bagiranye ibiganiro kuva saa 6 kuza ugafungira hafi saa 10 nibwo yashyizeho umukono mu masezerano urumva ko bagiranye ikiganiro kirekire kirambuye cyane wari uraho hafi se cyangwa harahandi wahise ujya bibuka ko navuye ku biro navuye hano twatandukanye nawe mu masaa 7:10 hano kuri mfata moto mvuganye n'umwe mu bantu bagize uruhare mu kubagira inama kuba yazana muri Rayon Sport aramati Masudi Juma none hangare mu biro bya Rayon Sport wowe wanyarukirayo ukajya kureba ese Masudi Juma bihagaze gute ushobora kwanga cyangwa bigakunda icyo nakoze nafashe ya moto urabyibuka ndanyaruka njya ku biro bya equipe ya Rayon Sport ariko urumva ntabwo byemewe banambonye ubwabyo ntabwo byabagize ko hari n'umuntu wo ku biro wari uhamagaye ntiyakwitaba yanze kunyitaba ngeze hariya kuri office za equipe ya Rayon Sport mpamagara uwo muntu wo muri Rayon Sport nabonye arimo no kunyandikira ubutumwa arimo aratwumva ndamani wamfashije ukamenyera abantu bari mu biro bya Rayon Sport wamufashije arambwira ngo tegereza iminota mikeya cyane nategereje iminota nka 15
arampamagara namwe ngo ngiye kuguha amakuru ariko hagize umuntu ubimenya ko n'ibyo yaguhaye byangiraho ingaruka. So rero fasha dukoreshe message ko na telefone ntabwo byemewe. Abakinnyi ba Rayon Sport nibo bahamya barabizi na bamwe mu bantu babaga mu Nzove. Rayon Sport hari igihe bigeze kujya ngira ngo abantu banyarukire kuri channel yacu ya YouTube barahita babona amafoto atandukanye ndetse namwe mu mafoto ndaho ngaho ncaracara. Hari uburyo nayiteye amaselfie. Cyayo Masud asinya muri aya mafoto urimo. Oya ntabwo nari no bifotoza ariko ushaka uburyo making ashobora ko wifotora byibura nawe ukubirisha agaselfie cyangwa ko wari uhari ari aho ngaho. Icyabaye burya muri Rayon Sport bigeze gushyiraho akantu kameze nko harimwe mu makipe y'ibikora hano mu Rwanda. Iyo uvuganye n'umukinnyi wayo ni imwe mu makipe nta kipe mvuze telefone hari igihe bazumviriza. Attention burya nuzajya uvugana n'abakinnyi ushaka ibizibita makuru jya ukoresha message ujye no kuri WhatsApp. Hari amakipe akunda rimwe na rimwe yumviriza abakinnyi. Sibyo turi kubona se biri gukoraho abantu bamwe na bamwe. Noneho Rayon Sport nabo hari igihe bigeze kubabwira ngo umuntu uzajya ukoresha telefone agatanga amakuru ku munyamakuru cyangwa handi tuzajya tumwumviza. Uwo muntu rero nawe ni umuntu bura hafi cyane ya Rayon Sport. Arambwira ati nidukoresha telefone nshaka kugira ibyago bakabyumva nta muntu bize. Wowe dukoresha message. Aranyandikira arambwira ati mu biro bya Rayon Sport harimo Masudi Juma, harimo umuyobozi mukuru wa equipe ya Rayon Sport, harimo vice president wa mbere ndetse na vice president. Ntabwo ari vice president wa kabiri. Hari umubitsi kuko Kayisire we ari Rubavu. Arambwira ati abo bantu barahari ari nabandi basanzwe. Wowe uri hafi y'ibiro ngenda aho ngaho. Arambwira ati ariko amakuru umenye nuko Masudi Juma hari uburyo birimo gupezanya ku rupapuro. Ntabwo arimo yumva ibyo bamubwira. Hari uburyo arimo agapeza. Masudi Juma arambwira ati yabasabaga ikirere. Abatoza banyuze hano. Dutegereje. Abatoza banyuze hano. Mwabahembaga ibihumbi za 4 za 5 bariya baba Brazil bantuza ba Robertinho. Cyabaye Vaminite. Yaje afite amakuru ahagije. Urumva kuza umuntu wa ni timu yabayemo kuza abantu babagira inama n'abantu ba Rayon Sport. Nawe ni umureyo. Nawe ni umureyo bazi ibyasare n'ibindi bitandukanye. Masudi Juma arabwira ati rero igishoboka nanjye ndashaka mu mafaranga afatika kugira ngo nanjye nkora akazi ndi safe kandi kirakita. Yasabaga ngahe? Masudi Juma ubundi yatangiye basaba $5,000 ku meza. Rayon Sport yamubwira ati ntabwo bishoboka muri bibe bya Covid mu bibazo birahari. Rayon Sport uyu munsi nta birarane tugira ariko twe turakwemerera dushobora kubonera kugiye. Baradiscussinga ku mafaranga baramanuka Masudi arabwira ati basi ine wapi 3 wapi. Urumva ukuntu bihagaze mpaka baraza baramanuka bagwa kuri 2 byuzuye furu mukoko. Masudi Juma ne byazajya habwa $2,000 miliyoni 2 z'amanyarwanda. Ariko akagira amafaranga menshi yongererwa bijyanye na performance ku maprime n'ibindi bitandukanye. Nta installation bamuhaye se? Installation se yabura miliyoni 3 z'amafaranga y'u Rwanda. Bundi ikipe ya mbere itanga installation nini mu Rwanda ni ikipe ya APR Football Club. Ikipe ya kabiri ni ikipe ya Polisi. Ndumva Polisi itanga installation nk'iyi. Ariko kuri Polisi uranyibukije Kazungu. Kazu bive mu nzira Polisi ikeneye kutwereka umutoza. Ibihe iracecetse. Wowe icumenya ni kimwe amakuru yo mu Polisi. Polisi ni umuzungu uzamumenya kandi uri ku rwego rukomeye cyane. Kazungu numva bakazi Cedric ngo barimo guhamagara. Bakazi Cedric ngo barimo guhamagara. Aya babibahamagara baragije. Polisi nibikure mu nzira itwereka umutoza nayo. Urumva? Wari ukiri kurireyo. Asigaye iminota mikereka. Masudi Juma barumvikana bagwa kuri 2 bumvikana n'ama avantage n'ibindi bitandukanye kuri njyewe. Ayo mafaranga kuri Masudi Juma ntabwo ari make rwose. Kuri $2,000 miliyoni 2 ntabwo ari make. Kuri equipe nka Rayon Sport bayaguye gusubira kugenda icyo rwose ndagaragaza nawe rega. Niba akeneye menshi azayabona nyuma. Masudi Juma arababwira ngo yewe amakeya bambwiye ko isoko ryabuza aho abakinnyi. Amazina 5 nkeneye yihutirwa nayakurikira. Ari niyo nzima. Avuye muri Azam. Iryo zina ndarikeneye. Rayon Sport irashaka Ari. Ibishoboka byose. Ari niyo nzima ndamukeneye muri Rayon Sport. Kaseri. Umukaseri. Kuko bambwiye ko hari ikibazo gikomeye cyane. Izina rya kabiri ndashaka umukinnyi bita Rukundo Denis uri muri Polisi ya Uganda. Ya Uganda. Igishoboka cyose mu gikore. Byahenda Rayon Sport. Rukundo Denis ariko arakenewe. Nubwo yayihenda arakenewe. Kazu arakenewe tubyemere. Abantu barebe Masudi Juma kuri channel ya YouTube rebe amafaranga Rukundo yamugenda utarimo arasuzanya Faustin. Wayibonye Kazu? Komeza. Urumva? Uwo n'umukinnyi wa kabiri.
umukinnyi wa gatatu Masudi Juma aravuga ngo igishoboka cyose mu gikore mugura amasezerano na Chabarara muri AS Kigali. Wabyumvisha Kazu? yaguze intwaro Wabyumvisha nimwe Kazungu yavuze ngo ntaze kugura oya Kazungu icyo nemera Kazungu Chabarara ni ukenewe yanze kubeshya bare ko ari umukinnyi uri Burundi. Kazungu yanze kubeshya bare ko ari umukinnyi uri Burundi waza gukina muri Rayon, ababwira ko nta mukinnyi uri ku rwego, arababwira ngo Shassir uriyo. Shabara ntabwo agura amasezerano muri AS Kigali bishoboka. yaguze Babo Asigaje umwaka muri Yarababwiye ngo Yaguze bishoboka. Babo ari free. Nagure Baboa. Wakane yababwiye Oya, mananiza Samson Baboa. ahubwo n'abari wabo nta Chabarara kuko abakinnyi Rayon Sport yabona bishoboka. Sarpong agiye kuva muri Yanga, Rayon kumusubirana birashoboka. Baboa Samson arahari nta kipe afite, amushyize kuri liste. kumona birashoboka. Yamushyize kuri liste. Inde Samson Baboa yamushyize kuri liste ariko na Sarpong uri nkubwira y'abakinnyi ashaka. Sarpong- Undi Michael Sarpong aravuga ngo ikibaho cyose Izo ntware- yababwiye ngo izo ntware Hano eshanu bashaka nizimara bataka ku meza. gusa. Chabarara Sarupongo na Babo Masudi ijambo yababwiye ry'umuntu ukomeye kugira ngo ubone ko yiyamenya akazu. Yarababwiye ngo umupira aba bana binaha bakina ni umusanga nta kinyuranyo. Ikinyuranyo ni umutoza ndetse na bamwe mu banyamahanga bari ku rwego rukomeye. niba bana gukina Nguwo Masudi bagomba kuba bafite abandi bakinana bakomeye. Ariko ikintu numva gishoboka, Rukundo Denis 2020 miliyoni zirenga 20 z'amanyarwanda kuri Rukundo Denis, icyo kintu ntabwo nakemera. N'indi yari waba yataye ntabwo ari umukinnyi watanga amafaranga menshi, n'umukinnyi usanzwe rega nk'abandi bose. Undi mukinnyi ntabwo ayogura umwaka muri Chabarara muri AS Kigali, keretse AS Kigali ashaka kumurekura. Kandi ntiyamurekura itabonye abandi, ko nayo iratagetinga abo babiri Sarpong na Baboa. Niba abona Chabarara azaba ari umusimbura, nawe ashobora kubihera aho ngaho avuga ati reka ngende.